Stars on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions laying our souls bare. Oh, sweet surrender in your arms tonight. The world fades gently, bathed in golden light. Siko nibagiwe kubwira inshuti yanjye ko nageze mu rugo, kamuhamagare mbimubwire. Kanda akanyenyeri kiyohereza iyi njyana. Allo, sa bite? Sawa. Meze neza. Amakuru yawe ko wanyanze? Ntabwo nakwanze kubera akazi. Umva, bushize duheruka kuvugana nkubwira yuko ngiye mu rugo rwanjye. Umva sha, nagira nkubwire yuko nahageze rero, ubu niho ndi, uzansure. Ariko nambwira amabanga. Sinari nabikubwiye se? Sharebwe nyine numva yuko nyine cya gihe ufite nyine reka nyine ukazandindira tukazagira aho kwerekeza. Oya sha, numvaga uri kuntindira. Yego, nawe wari ufite amashyushyu y'umugabo da. Umva, sawa rero, uzansure. Shaka nta kibazo zagukemura kandi uzagira urugo rwiza. Murakoze. Yego. Soft shadows on the wall, we dance so near. Bébé, umeze ute igikoma? Meze neza, wowe? Washa, ntubibona? Biragaragara pe, no ku maso. Aho cyane, honyine, hose, ahantu hose ubu ndumva ewa, ndishimye uko wabyumva. Nanjye ndishimye cyane. Ego, ndabibona sha. Meze neza pe. Ego. Igikobwa cyiza, ariko Imana ntiyampaye koko ni urwererane. Urakoze, ariko hari ikintu nashaka kukubwira. Nguteze yombi. Uriteguye? Niteguye kera, nkikubona nahise nkwitegura. Nibyo? Ndatwite. Yego se, ngiye kuba papa? Urambeshya. Ngiye kuba papa. Binyongorere, bimbwira gake, bivuga mbyumva. Yego, ayiwe, alhamdulillah, ya Allah, Imana yabwe icyubahiro. Ni ukuri. Mama we, chérie wanjye we, yego, ntabwo wakumva ukuntu ndi kubyumva. Yo, byiza cyane, ndabyishimiye. Nanjye ndishimye cyane. Ndabyishimiye. Imana ishimwe cyane, duhaye Imana. Noneho reka nze ndebe ukuntu mushakira umukozi agufashe, utazongera guhura n'imvune, kandi ugiye kuba umubyeyi, ugiye kuba undi muntu, ugiye kuba undi muntu, umuntu akaze. Ese umukozi yari ngombwa? Ni ngombwa cyane we, none ntabwo wakwifasha, urumva ntabwo ukiri umuntu umwe. Yego. Yego, abantu bangahe? Abantu babiri. Kera tukivuga iby'abato twaravuga ngo abantu ebyiri, ariko ubu ni abantu babiri. Ubu tuvugana ngiye guhita nkuhamagarira umuntu azajya agufasha, ujya ukora ibintu bikeya byoroheje kugira ngo ubungabunge urwo rubuto Imana igiye kutwihera. Allo? Ah, Victor, nshakira wa mukobwa kandi birihutirwa, numubona umpamagare. Yego, sawa. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent. Umwana se w'umukobwa nawe yabaye iki, ko mbona yumiye hano ku muhanda? Yewe yewe, wabaye iki ko mbona uri kurira? Mpaye inka rero, umuntu abaye niko umeze uteze, ko mbona se uri kurira hano ku muhanda, wabaye iki? Eh? Ndananiwe. Wabaye iki se? Ibi ni ibi ni ibiki? Wabaye iki? Urarwaye? Naturutse iwacu. Mu rugo ni he? Ni Cyangugu. None se waje kureba nde? Naje gushaka akazi i Kigali. Waje gushaka akazi? Nese ari umuntu wakohereje nawe ngo uze kukahashakira? Wapi, nava iwacu bambwira ngo ninza i Kigali nzakabona. No, kugeza ubu ntabwo urakabona. None turabigenza gute koko? Nese basi ufite nimero ya telefone aho ngaho? Ufite telefone? Nta telefone ngira. Reka nkwereke, shaka aho wandika nimero yanjye, njye kureba ko hari aho nakubariza, ninkabona wowe uze kumpamagara. Isa ndaza kuba ndebe ko hari aho ndaba nakuboneye, sibyo? Nzakabona. Eh, humura, humura, humura. Hari agakaramu nagendanye. Eh, kari he? Ndagafite. Ufite agakaramu n'agapapuro gafite? Oya. Urandika ese none? Nta bindi yandikaho. Uriyandikaho ntibisiba nase nukaraba? Oya. Bakaba barakarabiye hese none? Ndandika ku mukabyara. rukweto, ntabwo bizasiba. Bandika 07 82, yewe yewe yewe, 90, indi mibare rwose, yego, 4, ubona ko yuzuye rwose, ni izo rwose. Haraburaho rwose no mubare 1 hano inyuma. Okay, sawa. Murakoze. Murakoze. Ubwo rero ni ubwo. Imana, murakoze. Nese ubwo urahita ujya hehe? Imana, nta handi mfite ho kujya uretse hano na Reka ubwo ni nanjye ninkubura ndagusanga aha ngaha. Sawa, yego rwose. Eh, umva se. Eh. Meze ute, boss? Sawa, ni sawa. Eh, ko mbona umeze nk'umuntu utuye inaha. Eh, nahasi nanjye ndarahabaye kenshi cyane, ndahazi cyane rwose. Ese Ese bimeze bite? Ni sawa. Eh, umeze neza. Eh, utaha hano hafi none? Njye rwose ni hano hirya rwose, utambitse kuri wahita ugera iwanjye rwose ukabona. Okay. Nanjye rero ndi mushyashya inaha, mimukiye vuba. Eh, karitsiye ni Njye inaha iwawe. muri iki gipangu Eh, hano naho mu rugo. ni Eh. hano hantu heza rwose. Eh, Ariko rero nyine nibazaga, nashakaga umukozi. Umukozi. Umwana w'umukobwa rwose waba ufite imico myiza, imyitwarire myiza pe. Akamfasha. Urashaka umukozi? Eh. Oya se. Hari uwo waba uzi? Ego ko kumumenya gusa se. Dore hano hirya aho nanyuze hariya. Hari umukobwa uri ku muhanda. Arambwiye ati arifuza akazi ko mu rugo, yaza agashaka Afite yakabuze. imyitwarire myiza, uramwizeye? Namubonye, nabonye agerageza nyamara. Anshaka akana keza Oya, nako k'akanyacyaro nawe rwose ni mwiza, ari kamfasha. umunyacyaro. Uzi yavuye? Eh. Iyo ku Nkombo, Rusizi hakurya. Urahazi? Ahubwo se twagiye ukamunyereka. Tureye tugiye duseka. Rero umunyereke rwose, nkeneye umukozi cyane. Kuko namuhaye na nimero yanjye, reka mpamagara we, natugize amahirwe twasanga agihari. Tugende Reka umfashe, tuhagere waba rwose. umfashije pe. Yego rwose, reka tugere. Dore rero buriya nuko biba bimeze. Dore wa mukobwa, dore n'uyu nguyu. Uyu se? Eh, ahubwo se none yasinziriye noneho, mana yanjye, burije. Dore wa mukobwa nakubwiraga, dore n'uyu nguyu. Ahubwo se ndabona yasinziriye noneho, mana yanjye. Yo, Uramwiranye kandi mbona bwije. Komera cyane, umeze bite? Ngiye kwiga. Ngo niriwe. Bakwita nde se Ese sha? inzara ubu ntiyanakwishe kweli? Bakwita Teta. Mu rugo ni heza? Iwacu mu cyaro. Nese ko ubu wageze inaha i Kigali utese ubu ngubu ma? Naje mu nzira. Waje wicara? N'umushoferi utwara uzana amakara i Kigali wagize mu modoka imwe. Eh, Ni makara ukuvuga ngo i Kigali nta n'umuntu mufite wagucumbikira. Yansize kiriya ku muhanda, natambika nza mu bipangu ndebe ko na Hari abakomanzi se baragukingura basi? Oya, bambwiye ngo nabuze. Ese we, Nabuze ahantu babona akazi, nabuze n'ahantu babona amazi yo kunywa. ubuze n'ahantu baguha amazi yo kunywa. None se basi dore nguyu yarambwiye ngo hari aho azi bakeneye umuntu wabakorera mu rugo. Wabasha gukora mu rugo se, akazi ko mu Ukuri rugo? rwose ndabishoboye, ibintu byose, akazi Koza kose ibyombo. ndabishoboye. Ni ukuri, no kuvoma, no Guteka. kujya gushaka. Ariko iby'isi ni hatari kabisa. Nibura mwana w'umukobwa mbonye hariya ngo nta kazi afite, kandi umubonye ntiwanabikeka, ariko isi noneho ni danger. So no biraza kugenda bita, ariko reka nizere ko uriya mwana w'umusore duhuriye aha ngaha atari bya bindi by'abanyakigali njya mbona, ukavana nk'umwana ahakure ugasanga agiye kumukoresha ibidakorwa. Rero reka twizere ko bimeze neza. Mana. Ariko reka tubyizere, uburinda ubutaha wenda azambwira uko byagenze, ariko nuko nta kundi. Soft shadows on the wall, we dance so near. Kuko uyu mwanya maze hano ko mbona wumye, bimeze bite? Reka mama Boyka, ubu mfite ibibazo byinshi, mba nibaza ku mukobwa wanjye, biba byancanze. Ngira ntya mbona umukobwa wanjye agira atya ambwira ngo aragiye, agiye ku mugabo. Oya se kandi yaragiye se? Ubu ndeba ahangaha ndi njyenyine muri iyi nzu, yafashe inzira aragenda, ubu yashansanze umugabo we. Uretse yuko ariko uretse ko cya gikuba cyari kinakuze n'ubundi, ariko se yagiye utabizi se? Yarabimbwiye ko agiye gushaka umugabo, ariko ndamubuza aranga arananira, none yaragiye. Ubu nari nariteze ko nzambara urugori nk'abandi babyeyi, uzarwambara n'ubundi, ko nzafata igiseke nk'abandi babyeyi. Se ko yarasanzwe, se ko twari twaraganiriye naramugiriye inama, mbona asa nkaho yabyumvise, byagenze gute? Kugira ngo abana b'ubu barumva mama Boyka, ntago bajya bumva. Nanjye bwanjye nagiriye inama, ndabizi ko nawe uri inshuti yanjye, mujya mwicara mukaganira, ariko yaranze arananira neza burundu. Nagiye kumva numva arampamagaye ngo yarashatse, ubu ngubu ngo ari ku mugabo we. Urahazi se ahantu ari? Nta nubwo nshaka no kuhamenya. Umugabo se uramuzi? Yamunyereka se? Kuko azi yuko amafuti ye ntayashyigikira, ntabwo aranamunyereka. Ubu ngubu yarampamagaye ngo ubu nashatse, kuko yari yagiye mu kazi, naramubujije gushaka uwo mugabo ngo anyereke nyine ubukwe nk'abandi babyeyi, anyambike urugori nanjye twicarane mbese nk'umubyeyi, nanjye mbone mbanye impano nk'iy'ababyeyi. Ngiye ko numva ngo yagiye kuri wa mugabo we umwe yajyaga atubwira, ubu niwe yashatse. Ubu niko gahinda afite. Ntabwo ariho ari. Kandi yarambwiye ko ari hari. Kuki se yaba ataragiye ahandi hantu agira ngo yumve ibyo uvuga? Wamubwiye nabi se abikubwiye? Ntabwo namubwiye nabi, naramubwiye ati mwana wanjye ibyo wakoze ni ibiki? Ntinumve ko ari ukwikinira, ntinizere ko ibyo uri kumbwira atari byo. Aranga arambwira ngo yarashatse. Urabizi, mwihorere, wihangayika. Nese uramukurayo? Ndahangayitse byihorere. Nyine uramukurayo? Koko ubu noneho ntabwo si ukubyara nabi koko. Wabyaraga umwana umwe wowe. Si ukubyara nabi. Ubu nyine uramukurayo se? Murekereyo yubake, nkiri umunanira azagaruka mu rugo. Reka ntegereze ndebe, ihenda Nyagasana azamufashe yubake uriya mukobwa wanjye, mba mfite ibikoba biba biri twaganiriye ni urwo hejuru, uriya nawe ntiyumva. Oya, ibikoba biba biri kunkuka umwana wanjye. Ariko ugumye kumugirira ubwoba. Niba yarashatse nk'uko yabimbwiye, Imana imukomeze imwubakire, kandi nawe umfashe gusenga, Imana ikomeze imwubakire rwose. Ese wagize ngo wasengera urugo rw'undi atarwisengereye bigakunda? Bazubaka n'ibinanga azagaruke hano mu rugo, aho kugira ubu nese ubundi aho kugira ngo ngo agaruka ajya hehe? Agaruka muri uru rugo azaguma iyo ahamane n'umugabo we, naza baje kunyereka ubukwe nk'abandi babyeyi nzamwakira, ariko nirumunanira oya azahame iyo ngiyo, azahame iyo. Ubundi iyo wamaze kubyara umwana ukishyiramo ngo azampa ibi ngibi, iyo utabibonye niho bipfira. Oya wibinzana mw'ibyo ngibyo, ntabwo nta nubwo nanabyumva mu matwi yanjye. Kwini nyine n'ubundi uko byasa kose, Kwini mureke sha, mureke yigendere. Nta kundi twiganirire. Wari umeze utetse? Nari nkutuye agahinda kanjye, ariko mbabarire nta wundi nagatura. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions laying our souls bare. Oh, sweet surrender in your arms tonight. The world fades gently, bathed in golden light. Your heartbeat echoes soft against my skin. With every moment, love begins. Sorry, ubaye iki? Ubaye iki? Sorry. Okay. gently bathed in golden light. Your heartbeat echoes soft. Soft shadows on the wall, we dance so near. Your touch, it lingers, whispers in my ear. A breath of longing floating in the air. Silent confessions laying our souls bare. Oh, sweet surrender in your arms tonight. The world fades gently, bathed in golden light. Your heartbeat echoes soft against my skin. With every moment, love begins.